bimeze bite yama dosiye ya umuntu n'atunganije Hello? Umva, nyiri yo telefone ari he? Ye mwa, wampaye nimero, wampaye uwo muntu nyiri yo telefone tukavugana. Wiki? Yawe? Umva, njye ntabwo nibeshye iyo nimero ni umugabo wanjye, mbabara umwe tuvugane ni ukuri. Telefone ni yawe? Nese iyo nimero nayo ni yawe? Njyewe mani nyiri iyo telefone niwe nshaka kuvugana nawe. Thank you.
Kupiru kawara leti tabi. Kambo na onje kutima kati. Mwewe na uweka kwenye kumeza kwenye njirigendi bivazi. Mbushu wako mbira yuko. Ule ya mga wutukisha na mga wunga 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 tukwa. Mwa? Ha kutumfu. Ushate kufuka ko? Ukorana n'umugore wa Jeff? Turakorana mu kazi. Ubu numero na bizi cyo nakora. Kaske se ka tazamwe. Reka nakiki. Mwaramutse. Mwaramutse. Ushaka kwicara? Ndagira ngo rero mbere yo gutangira ino meeting mbanze mbashimire kandi mbasaba ko mukomeza kwihangana tukanafata mugenzi wacu Josephine umugongo mu byago nagize mwese murabizi ariko rero akazi kacu kagomba gukomeza kandi namushimira ko yashoboye kwitabira ino nama yo gufata umwanzuro ku muntu tuzohereza mu butumwa so nkagira ngo rero mbabwire yuko umuntu uwo ari wese uri butorwa cyangwa watoranijwe agomba kuba ari tayari
uhita atanga amafoto niba ari umugore agatanga amafoto ye nayo umugabo we n'abana umwe cyangwa babiri nimba ari umugabo agatanga amafoto ye nayo umugore n'abana umwe cyangwa babiri nk'uko nababwiye akaba itaye guhita asinya amasezerano y'akazi arabagiye uhera uno munsi akazatangira akazi nyuma y'amezi 12 cyangwa turi kumvikana ngira ngo rero ijambo ni iryanyu mwese afite uburenganzira bwo kubaza kuko uburenganzira mwese murabunganya ibyo mwatubwiye byose ndabyumvise byari byiza ndetse ko nabona ayo mahirwe ariko ntibinshobokeye kubera ko mfite abantu batatu ubwo rero njye mvuyemo ariko ndabisubiramo tena ntabwo byashoboka rwose ariko gusa nzakora ino kampani yacu kugeza ku iherezo ry'ubuzima bwanjye keretse nirukanwa kandi marayizi ko ndi inyanga marayizi ihanganira kugana direkiteri ko nawe mpagurutse nta kibazo suke nuko rero ko ibyo ngiye kuvuga ari ibintu ntekereje mu mwanya munini icya mbere numvaga tudakwiriye no kubifata nk'ibintu byo guseka cyane ngo tubigire nk'amashyengo ku muvandimwe wacu wagize ikibazo agapfusha umugabo we ngewe ku giti cyanjye ndababaye ni ibintu byambabaje cyane cyane mu buryo mutakumva kubera iyo mpamvu ibyo ari byo byose uzagenda ari muri twebwe nubwo atari yagaragazwa kubera ibikenewe byo kugira ngo agende yemerwe kugenda ariko ari muri twebwe so numvaga nifuza yuko twese nk'abantu bakundaga na Yosefine ibyo byose turi nk'abavandimwe buri muntu yabishyira ku mutima tukareba ko nibura twakora akantu ko kumufata mu mugongo tukagakora nka contribution ya kampani ariko mu buryo bwa gishuti ngiye ku giti cyanjye numva nta mpamvu yo gutinda ku giti cyanjye numva ngiye niyemeje gutanga 100% numva na buri muntu wese atari itegeko nawe yaheraho akagira ikintu atanga tukamufasha nk'umuvandimwe wacu wagize ibyago abanzi bakamwicira umugabo nubwo ntari na namuzi ikindi kintu kiyongeraho ngewe ku giti cyanjye nta Nkuba niyemeje kuva namara kumva urupfu rw'umugabo we
kuzafasha polisi mu iperereza ryimbitse ku buryo umugabo we azagaragarizwa abamwishe